umva kubera ko wonsa utwite nta kibazo uzangana uko ubishaka ariko sizambara amabuku zambara imbuga ariko turabakangurira rwose kubwo imbabazi z'Imana iyo umuntu afite ibiro byinshi bizamutera ibibazo kuki umumama umaze kubyara cyangwa se utwite ariko akenshi yamaze kubyara reya kuki bahita babyibuha ibiri rusange ni ihame biterwa n'iki mbona ndabizi ko hari n'umubyeyi ushobora kuba wenda yarabyibushye y'umutungo yakavuga atari ko ibintu uwo bivuye hehe yego biterwa n'ibintu hari abantu bibwira ko kugabanya ibiro nyine nk'uko wari utubwiye ari ukureka isukari ukareka amavuta cyakora amavuta ari meza mu biryo iyo yashyizemo uba wumva bimeze neza n'isukari ni nziza ariko ugasanga bihise bimujyana kuko ari itegeko ko agomba kurya ibiryo bibishye utudodo dutogosheje nta sukari ibibijije gusa bidafite utuvuta na dukeya none ugasanga umuntu ameze nk'uri ku gihano nk'uri ku gihano nyine ese kugira ngo umuntu atakaze ibiro agomba kwishyira ku gihano rero oya wenda duhereye kugira ngo urabizi ariko kwa niko ba cyane hari n'umuntu uza hano akambwira ngo naje nasezeye ibiryo byose nabiriye nabirangije gushimiye ko ufunga iki kiganiro kandi nkwifuriza umugisha w'Imana Imana ihire imirimo y'amaboko yawe kandi ibyiza byose utekereza gukora data kugirire neza muri byose bye kaze rero nizera ko umeze neza niba utarakanda subscribe biroroshye cyane gutyo nyine ako kantu kakweretse niko uri bukandeho ubundi urahita winjira mu muryango w'abana b'Imana bakurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi utazigera ubicikwa na rimwe mpaye ikaze umubyeyi uri imbere yacu uburyo ari kumwenyura byonyine ubwabyo biragaragaza ko tugiye kugira ibihe byiza niya uraho neza umeze neza iryo jwi riratugezayo nk'umuganga katwongere ngo ahe ikaze umeze neza urasa neza murakoze cyane tugiye guha amahirwe umuntu kubonye bwa mbere cyane ko ari ubwa mbere twakiriye hanyuma amenye umumama tugiye kwakira kuri Sinai TV n'indi ni kazi urakoze nitwa Mfite Yesu Leya iyo sina ndarikunze urakoze ndahita ndihindura muri telefone iryo ndi bushyiremo nanjye ndarikunze mbere numvaga ari bisa nk'aho rikabije riri too much riri mu rusengero cyane riri mu rusengero cyane ariko nyuma nza kugenda ndushaho kubikunda kuko izina rya Yesu ririmo n'umunara muremure niko tujya tuvuga yego kera nagiye kukubwira story nacyo bitwaye kera papa niwe wambwiraga ngo umuntu ufite Yesu ntacyo abura noneho rero mpuze bambaza ngo nitwa nde nkavuga ngo nitwa Leya mfite Yesu ntacyo nzabura wow ni interuro yose byahita biba nka zaranga muntu tujye tubona abanditseho amazina maremare hanyuma Leya umuntu utakuzi rero hirya y'amazina ni muntu ki tugite muri ubwo buryo ni umukristo nkaba ndi n'umuganga ukora ibijyanye no kugira abantu inama zigendanye n'imirire ariko nkaba ndi n'umubyeyi w'abasore babiri ndetse n'umutware yego tukiri aho mbere y'uko tujya ku nsanganyamatsiko Leya ujya wibuka umunsi wakiriye Kristo umwami n'umukiza bivuga ngo umunsi umarika akaboko ukabwira Yesu uti ndemeye rwose ndahindukiye ubu ngubu ndagukurikiye umunsi ujya wibuka hari umeze ute uwo munsi ubundi wenda ngiye navukiye mu muryango ukijijwe muri Ecole de Dimanche ariko nkajya numva kuko papa yari mu bintu by'itorero cyane nkajya numva Imana ishobora kuba izi papa ngiye ikamenya nka nyine tuvuge dushobora kuba tuziranye ufite nk'abana nkabanza abana bawe ko ntazi ngo uyu yitwa kanaka cyane ko iwacu turi benshi
nyine nkumva ni ibintu bimeze gutyo ariko abadukura utwigisha ijambo ry'Imana muri Corinto Dimanche gutyo rero umunsi ivuga njyewe nakiriye agakiza nijoro nahoze ndi kubitekereza ndi kwibutsa harya ni itariki ubundi zari itariki esheshatu z'ukwa munani 2007 twigaga mu wa kabiri secondaire hari umwana mu bwa mbere ufamye mutazi hari umwana twiganaga bitaga Rwange papa we yari pasiteri dusengana ku ishuri ibintu nk'ibyo ngibyo noneho agiye muri vacance uwo mwana twiganaga twanasenganaga tuvuye muri vacance uwo munsi wari umunsi wa mbere twari tuvuye muri vacance tuje mu gihembwe cyari nk'icya gatatu arambwira ati ndagushaka icyo gihe umuriro wari wabuze turagenda arambwira ngo yagiye gusenga ngo baramubwira ngo ese ngo kuki twitwa yuko turi abakristo ariko nyine ntitwitware nk'uko abakristo bakagombye kwitwara icyo gihe twarakoperaga mu ishuri nicaraga abantu batazi ko gukopera ari icyaha kugeza n'ubu wari wese nicaraga ku ntebe ya mbere ariko nari nzi n'ubwenge ariko kuko twakoperaga nyine wari umuco wa class nyine tugakopera twumva ni ibintu bisanzwe arangije arambwira nyine ngo Imana yaramubwiye ngo azabaze ngo umwana basengana ufite izina ngo ritangizwa na L urumva ndavuga ati burya Imana iranzi personally nita yantuza nari mfite yo kumva ngo wenda ishobora kuba izi kubera papa akitazi nkanjye mpita numva nyine nsa nk'ukangutse ndavuga burya cya kibazo nibazaga yuko Imana ishobora kuba izi papa ikambonera nyine ukaba umeze nk'uri ku ruhande mpita mvuga numva mfashe umwanzuro noneho wo gukiza uwa nkanjye uwo ni wo munsi numva ngiye mvuga ko nakiriye Yesu umwami n'umukiza wanjye nkafata umwanzuro guhera uwo munsi rero hari byinshi byagiye bihinduka uhereye kuri ibyo byo gukopera kugeza uyu munsi yego nitwa Leyani muganga hanyuma se ubuganga bwaje gutereye duhera aho ngaho kuki utabaye umuhinzi ngo ucuruze kenkayeri ukore resitora ugahitamo kutubwira ibijyanye n'imirire turaje tubivugeho byaje bite nawe wari waravuze apeti na apeti nawe yarabuze iby'imirire rero kera nifuzaga ubundi kuba muganga nka doctor ariko mpatinya yuko urabona kwa muganga habaye ibintu biteye ubwoba byinshi abantu bakomeretse abagize ibintu byinshi biteye ubwoba nkumva nabibaye ku rundi ruhande nkumva mfitemo gutinya ntavuga nti ok nintaba ubwo muganga nzajya muri farumasi ariko nkumva farumasi nayo ni board nzajya nicara ahantu hamwe kandi nkumva gashaka ibintu bituma nkora ku bintu byinshi bitandukanye noneho ngeze bituma niga siyanse ariko ikindi cyatumye niga siyanse baravuga ngo abakobwa ntago bakunda kwiga siyanse zimene bagomba kwiga utuntu twa retre kuko mu rugo twavuze turi abakobwa benshi abantu batuzi turi yego bavuga why not twese tutabyiga kera bavuga ngo urugo iyo harimo abakobwa benshi papa w'abana aba yishimye kuko inka zibaze zisasa ari nyinshi cyane noneho papa rero umuntu waduteraga mu bantu bamotivetinze kuba ageze ahangaha papa afite nk'uruhare runini nibyo wabanje kwiga mu mashuri yisumbuye ayisumbuye nize nyine ibyo twitaga MCB math chemistry na biology icyo gihe urumva nari ndi gushaka still kuzajya muri ibyo ngibyo susha ni nabyo nasushije ariko muri troncom muri superior mbama bari bagiye kumpa agronomy ndashiftinga mpindura nsaba kuva i Butare njya KHI ntabwo byari byoroshye ariko nari mfite mukuru wanjye uharangije arambwira ngo haje ntuza nziza ya nutrition ndavuga ibyo bintu noneho bishobora
kuba byiza cyane aho gukuruta bya bindi numva nta bya bindi by'abantu bapfa bari n'abava maraso mita rero nkajya mbisacinga ndareba ndasoma mbona ni ibintu byiza cyane mita nsaba kuva I Butare ntaragerayo mita njya kahashe ngezeyo bampa midwife kubyaza none numva byo bineye ubwoba cyane naho amaraso aravana aho abantu barataka ndangije tugitangira kwiga mu wa mbere twajyaga twipresentinga muri class cyangwa se muri sep ye nkipresentinga ko niga muri nutrition kandi ndi muri midwife yego ariko nanditse ariko ni muri process ariko nkumva mfite kwizera ko nzajya muri nutrition ngize Imana kubw'umugambi w'Imana mbona barabimpaye uyu munsi uri umuganga ariko by'umwihariko wibanze ku kintu kijyanye no kugira inama ku bijyanye n'imirire hari amakosa ubwo wabonye mu bantu by'umwihariko bakora mu bijyanye n'imirire mu byo kurukavuga uti ibi bikwiye gukosoka nanjye mbigize mu ruhare reha duhera aho ngaho amakosa ni nka yaho nayibanda cyane abantu ku bijyanye n'imirire ku buryo cyaba ari nka kimwe cyagusunitse kuvuga ngo ibintu bikwiye gukosoka mu Rwanda rero ibintu by'imirire akenshi twari dufiteho imyumvire mikeye sometimes ibintu bitari byo tukumva ko ahubwo ari byo byiza kera ndibuka ko umuntu wabaga byibushye cyane twamufataga nk'aho ari ufite ubuzima bwiza ufite inda niwe bicazaga imbere mu rusengero ko niwe wabaga ufite amafaranga bikaba ari nka nk'ikiranga umuntu umerewe neza rero icyo ngicyo mbona ari ikibazo ikindi hari ibintu byinshi numva nyine nabwira abanyarwanda bakamenya hari amakosa menshi dukora ariko nabonye ko ari ukubera kutamenya ubundi se kugabanya ibiro wenda duhere kuri icyo ngicyo hari numva bavuga ngo ni ukugabanya amavuta hari numva bavuga ngo ni ukugabanya isukari ngo kandi ukanabigabanya burundu niko kuri oya ubundi kugabanya ibiro ni ikintu gisa nk'aho ari kinini kirenze ako kantu kamwe ntabwo duhereye nko ku mavuta ntabwo umuntu yemerewe kuyareka ijana ku ijana ubundi ikibazo cyose waba ufite ntabwo wemerewe kuvuga ngo sinzongera kurya amavuta kuko hari intungamubiri zitazigera zinjira zitinjira zitaba absorbed iyo utafashe ibintu birimo amavuta twavuga nk'urugero vitamine A ituma umuntu areba akagira uruhu rwiza abana bagakura akabamo vitamine D iyo dushobora no kuyibona no mu izuba vitamine E ifasha cyane mu gukura imyanda mu mubiri ndetse na vitamine K ifasha mu gutuma amaraso avura nk'igihe umuntu akomeretse ndetse n'akandi kamaro kenshi urumva rero umuntu uretse amavuta ijana ku ijana izo vitamine ntabwo zongera kwinjira tuzita fat soluble vitamins ziba soluble mu binyamavuta gusa wenda wafashe nk'ibintu bikungahayemo amavuta nka avoka amata ubunyobwa still ukuramo ya mavuta ariko akenshi usanga umuntu yariye nyine niba ari dodo zidafite amavuta ibiryo nyine bitogosheje gusa ugasanga yaba vitamine yagagumye kuyakura muri ya madodo n'ibindi byose ariko akisohokera ni naho ngira ngo udufashe hari abantu bigira ko kugabanya ibiro nyine nk'uko wari utubwiye ari ukureka isukari ukareka amavuta ukora amavuta ari meza mu biryo iyo yashyizemo uba wumva bimeze neza n'isukari ni nziza ariko ugasanga bihise bimujyana kuko ari itegeko ko agomba kurya ibiryo bibishye utudodo dutogosheje nta sukari ibibijije gusa bidafite utuvuta na dukeya none ugasanga umuntu ameze nk'uri ku gihano nyine ese kugira ngo umuntu atakaze ibiro agomba kwishyira ku gihano rero oya wenda duhereye ngo urabizi ariko ko ari koba cyane hari n'umuntu uza hano akambwira ngo naje nasezeye ibiryo byose nabiriye nabirangije nasezeye ariko ntabwo ari byo ariko nk'isukari yo ubishoboye yayereka burundu rwose ubu nyireke yayindi dushyiramo irayituyiko iriya yituyiko yego ubishoboye
ariko ni kimwe n'ubuki hari abantu bareka isukari bakanywa ubuki bwinshi byose ni kimwe ibyiza wabigabanya cyane byombi cyangwa wanabishobora ukabyihorera ariko ukoresheje nkeya nabwo ntacyo bitwaye noneho rero kubigendanye no kugabanya ibiro cyangwa se kuri regime ntago bivuze ngo umuntu agiye kubaho ubuzima buri bubi cyangwa se bw'igihano busharira neza busharira kubera ko biba bishoboka ko ushobora kurya neza ibyo twita wenda ibiryo biryoshye si ni kuvuga kurya neza bya bindi by'abanyarwanda duhita twumva umuceri n'ifiriti n'inyama ameza yuzuye birashoboka ko urya neza ibiryo biryoshye kandi bifitiye akamaro umubiri wawe bitari bunawangize kandi ukagabanya n'ibiro gute rero dufate nk'urugero ubundi abantu benshi bakunda kugira ikibazo cy'umubyibuho ukabije akenshi baba bafite ibiryo si wa muntu utabifite ni umuntu ubifite ubasha kubibona ongeraho ngo ku bwinshi kuko biba abayafashe byinshi birengeje ibyo yagakwiriye kugira ni umuntu ufite ibiryo byinshi ndetse birenze sometimes ariko noneho rero wa muntu aba ashobora kwiporogarama icya mbere ku muntu ushaka kugabanya ibiro aba agomba kurya imboga nyinshi ariko njye nongeye ntabwo ziryoshye ngo turacyagaruka kuri kwa kundi barya ibiryo bibisi ziryoshye bivuze ngo iki washyiramo amapuwavuro ibitunguru ushyiramo agatungurusumu inyanya byose bya bindi byose dushyiramo bya birungo nyine bya birungo ariko biri natireri bisanzwe ugashyiramo utubuto twawe dukeya ntacyo bitwaye ushobora no kubiteka ku mwuka ugashyiramo utuvuta ugashyiramo akunyu gakeya abantu bakunda ibirungo nka za black pepper n'utundi tuntu ugashyiramo nta kintu bitwaye ni ukumenya gutandukanya ibyo ukwiriye kwirinda n'ibyo ukwiriye kurya noneho ibyo ukwiriye kurya nabwo ugashaka uburyo ushobora kubiteguramo bidafite ingaruka ku mubiri wawe ariko kandi binakuryoheye kuko nukora ibintu bikubihiye uzavuga ngo mfashe amezi atatu yo kugabanya ibiro cyangwa amezi atandatu umere nyine nk'uwifunze ariko n'uyarangiza aricyo kibazo abantu benshi bagira iyo bamaze kugabanya ibiro kuko yakoze mu buryo budashoboka bigatuma noneho bya biro byose wataye bikongera bikagaruka ntago wagize impinduka mu mirire ariko ugira impinduka ushobora kuzagumaho ahubwo wakoze nyine ibintu umuntu adashobora kubana nabyo ubuzima bwose rero tubagira inama y'uko ahubwo uhindura bimwe na bimwe mu buzima ariko ibintu uzakomezanya dufashe nk'urugero niba wumva isukari nyinshi ukagenda uyigabanya kugeza ku rugero wumva rwa nyuma uzaguma kwihanganira apana kuvuga ngo ndayiretse cyangwa ndetse fanta ndetse ngibi ariko ibiro nibimara gutakara ukongera ukarizi y'umenga ukongera ukabigira tuba dushaka ugakuramo isheke y'ibyo wamaze tuba dushaka ko habaho impinduka mu migirire behavior change niba se waryaga ibirayi bifiritije iga ubundi buryo ushobora kubirya biryoshye ariko bitanagutera ibibazo dufate urugero gute koko nemera kubi ngira ukuntu dufate urugero wenda nk'umuntu ufite nk'ifuru uzi ukuntu ibirayi bitetse mu ifuru biryoha hari ukuntu babikatamo ifuru se ahubwo abantu bose baba babasha kuyigeraho ariko hari n'abashobora kuyigira ariko batabitekereza wa muntu ufite amafaranga udafite ikibazo nyine waba uri ushobora kurya ifiriti guhera ku wa mbere kugeza ku cyumweru uwo muntu n'ifuru yayigura yego agatekeramo ya bya birayi bye bikaza bimeze neza bigatera agatunguru nanjye ngo ndibirye biryoshye ubundi tukiri aho kugabanya ibiro ni ngombwa yego ni ngombwa kuko hari igihe n'umuntu unanutse cyane nawe hari igihe muhura akakubwira ati mana wanyongerera ibiro ngira ngo mu rusengero hari amashimwe tujya twumva umwe akavuga ati ndashima Imana ko yanteyeho inyama bigaragara ko yari afite ikintu gisa n'ikibazo cyangwa igikomere cy'uko ananutse cyane
nabyo ni kibazo iyo ufite ibiro bike cyane ni kibazo nabyo kubera ko umuntu udafite hari ibyo twita body mass index dukurikiza uburebure bw'umuntu n'ibiro bye iyo ufashe ibiro byawe ukagabanya uburebure bwawe buri muri metero ibiro fata ibiro byawe ugabanye uburebure bwawe buri muri metero niba ufite nka metero na 62 ubwo ni rimwe n'ibice 62 inkubwe ebyiri ukubye rimwe n'ibice 62 ariko hari abantu bahita bakuba nyine ubwo ni parenthèse ibiro parenthèse uburebure bwawe ukubye uburebure bwawe buri muri metero ubwo ni okare umubare ubonye iyo uri munsi ya 18.5 ufite ibiro bike cyane nawe tumugira inama ko azamura ariko hari n'uburyo bwo kuzamura ibiro noneho uri hagati ya 18.5 kugera kuri 24.9 uwo nguwo abafite ibiro biri normali byiza bidateye ikibazo noneho urenze 25 kuzamura kugera kuri 29.9 abatangiye icyo twita overweight ibiro bitangiye kuba byinshi birengeje urugero birengeje noneho uhereye kuri 30 kuzamura abatangiye umubyibuho ukabije obesity urumva uri hasi akenera kuzamura akajya mu cyatsi uri hejuru nawe akamanura akajya hagati mu cyatsi uyu urimo kugabanya ibiro akenshi muhera kukimubwira ni nk'ibyo nakubwiraga hari impinduka hari ibintu ugomba guhindura mu mirire yawe ya buri munsi icya mbere ushobora nko kugabanya imigati na za capati ibintu by'ifarini aho ngaho biragoye iyo bikugoye kubita ubireka burundu uragabanya basi nimba wafataga umugati w'umweru basi fata uwa brown wa brown wo ni ya migati bakora mu ngano ariko batakoboye batanogereje ikaza ari igiheri bagakoramo umugati nibe n'uwo nguwo ariko nawo ukarya mukeye kabiri niba waryaga bya bindi by'amafiriti bigabanye ufate either ibyokeje bitogosheje niba waryaga cyane cyane ibitera imbaraga ubundi nibyo bigira ikibazo turya imiceri myinshi ibirayi byinshi makaroni kawunga ubugari bikaba byinshi icyo gihe ushaka kugabanya ibiro rero agomba kugabanya ibitera imbaraga ibyo agabanya ibitera imbaraga ariko n'uburyo ibyo yariye uburyo bitetse nabyo birakonta ntabwo bivuze ngo bibe bibishye ariko yirinde gushyiramo amavuta menshi n'ibindi byinshi bituma ya gahunda yo kugabanya ibiro itagenda neza ikindi arya imboga nyinshi zitetse muri bwa buryo bugiye butandukanye ariko bwiza buryoshye ubishoboye hari abakunda izidahiye cyane arizo nziza zitetse nko ku mwuka kavangavanga za brokoli n'amakaroti n'imiteja bivuga gutyo hari igihe umuntu uri bweye yari avuga ati icyo babiteka ku mwuka batubwo ngubwo ku mwuka uri kubona nyine hari uburyo hari nk'amasafuriya yabigenewe hasi ushyiramo amazi hejuru hariho akantu gasa nk'agatobaguye ukabishyira hejuru y'amazi uko abira akagenda atuma bya bindi byoroha none ukabirya bisa n'ibikocagurika ariko kandi ushobora no kuba utetse ibishyimbo byawe ugakatiraho hejuru ibyo bintu ukabikuraho bitarashya cyane cyangwa se umuceri hejuru ugashyiraho nka brokoli hari ababikora gutyo wa mwuka uri kuvamo kwa kundi amazi aba yagabanutse ugatangira kuyikubita nyine ikoroha iyo turetse amavuta leya tukareka isukari vitamine sinzi natwe bite kubireka no kubigabanya ariko ntitubireke burundu ko nakomeje twakomeje kugaruka ko kubirekana none ukari ibiryo bibishye ubumeze nk'uri kujyana ariko mu gihe tubigabanyije cyangwa se ubashije kubireka kabireka izi vitamine zari zirimo hari ahandi hantu umuntu ashobora kuzibona hari ibindi biribwa umuntu ashobora kuzibonamo ku buryo ubashije kureka amavuta n'isukari burundu ariko utagira nka gapu cyangwa manke y'izo vitamine zari ziri mu mavuta no mu isukari witwa zibona ahandi
ku mavuta twavuze yuko ibyiza no kuyagabanya ushobora no kubita gusa biba biramutse ari byo bizakorohera kugabanya amavuta ariko nyuma mbere yo kubirya ugashyiramo utuvuta dukeye cyangwa byenda gushya ugashyiramo dukeye icyo giye bizagufasha ko za vitamine twabonye n'ubundi uzazibona noneho ku isukari rero isukari yo twabonye ko ubishoboye wayireka kubera ko ibiryo turya mu buzima busanzwe bya bindi byose twavugaga ibitera imbaraga n'ibindi byose n'ubundi bisanzwe byibereye mu isukari karima y'umwimerere yego hari ibyo twita amasukari yoroshye cyangwa ari simple akaba nande ari complex ibiryo rero bigira yo ngayo akomeye ayo rero akomeye kuba utafashe ya yandi yoroshye ugafata ya yandi akomeye ntacyo bizangiza bizatuma ya yindi uwirinze nta kibazo na kimwe ushobora kugira utarya isukari utanywa ubuki nta kibazo na kimwe wagira ahubwo uzazikura no mu mbuto imbuto zigira isukari kawunga igira isukari ibigori bigira isukari ubugari bugira isukari nyinshi cyane hari ibintu byinshi bw'imyumbati ko ntajya nyumvamo hari isukari umuntu atumva atumva kubera ko nyine iri complex irakomeye bizasaba yuko igera mu gifu ika ntuzazo mu gifu zikayidijera ubundi umubiri wo ugakuramo ibyo ukeneye ariko utariye isukari nta yindi vitamine mbega twavuga ngo iboneka mu isukari kuki umumama umaze kubyara cyangwa se utwite ariko akenshi iyo umaze kubyara reya kuki bahita babyibuha ibiri rusange ni ihame biterwa n'iki mbona ndabizi ko hari n'umubyeyi ushobora kuba wenda yarabyibushye y'umutungo yakavuga atari ko ibintu uwo bivuye hehe yego biterwa n'ibintu byinshi icya mbere gutwita ubundi hari ibiro ugomba kwiyongera nibyo tubigeramo n'umuntu inama hari ibiro utegerezwa kwiyongera kubera ko harimo umwana agomba nawe kuba afite ibiro bye harimo amazi arimo ariya abari umwana barimo hari amaraso yiyongera hari ibintu byinshi bihindagurika kugira ngo unatunge umwana uri mu nda hari n'ikintu kiyongera mu mirire yawe ibyo bigatuma umuntu ashobora kuzamura ibiro gusa ikibazo kibaho cyane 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 mu rwanda tuzamura ibiro birenze cyane ibyo twagakwiriye kuzamura dufata urugero umuntu wari ufite ya BMI iri nomo wa wundi twabonye uri mu cyatsi agomba kwiyongera atarengeje ibiro 12 12 mu gihe atwite abenshi biyongera 20-25 hari n'abageza muri 30 ugasanga rero azamuye ibiro byinshi biruta ibyo yari akwiriye kugira ubundi iyo uzamuye ibiro byiza bituma iyo umuntu atangiye konsa ubundi konsa biri muri kimwe gifasha umuntu mu kugabanya ibiro kubera ko amashereka akenera intungamubiri nyinshi n'ibindi byinshi rero iyo bazamuye ibiro neza mu gihe cyo gutwita hari uhita avuga ngo ndi kurira abantu babiri ugasanga sometimes ari kurya atanashonje cyangwa se nko mu mezi ya mbere cyane cyane mu mezi atatu ubundi tuvuga yuko niba waryaga neza indyo yuzuye ntabwo ari ngombwa kongeraho ikindi kintu kuko umwana aracyari akantu gato cyane ntabwo bisaba ngo uhite wongeraho ikindi gikombe cy'igikoma cy'amata ngo ni uko utwite oya umurye bisanzwe amezi atatu ya mbere ntugire ibiro wiyongera nuniyongera nturenze ikiro kimwe bibiri noneho mu yandi mezi nabwo hari uburyo tugenda tubara uburyo umuntu ashobora kwiyongera ibiro iyo rero witwaye neza mu gihe cyo gutwita ikindi wabyara nabwo ukamenya uburyo urya ukagabanya za sukari ukagabanya amavuta menshi ikindi ukarya ibiryo bisanzwe ukarya imboga nyinshi ukanywa igikoma kitarimo amasukari menshi ukagendagenda iyo umaze gukomera ugatangira kujya ukora agasiporo koroheje hari ikiganiro nabikozemo uburyo umuntu ashobora kugabanya ibiro kandi yonsa nicyo ubwo ngira ngo wenduse n'udufashaho ariko tutarakigeraho kongera ibiro ku mubyeyi utwite hari umuntu ubitekereza ngira ngo ni ukujya ku munzani nyine ibiro bikazamuka ariko hari n'igihe cyo kubona ukabona umuntu rwose amatama yaragize ahisha amaso neza neza ku buryo
ko mubyibuho ni wo waba uri kutubwira umubyeyi akwiye kongera bya biro watubwiraga urumva twabonye yuko agomba kongera ha bya biro hagati ubundi y'umunani na 12 uwo ni warusanzwe afite ibiro byiza noneho umuntu warusanzwe afite ibiro byinshi tuvuge nk'abandi bari mu mutuku bafite obesity bo abagomba kutarenza hagati y'ibiro 6-9 ukugira ibiro byinshi niko ugomba kwiyongera bikeye none uwa wundi wari urimo hasi cyane wagomba kwiyongera hejuru kugeza ku biro 16 urumva bigenda bizamuka rero ntabwo ari ngombwa kugira ibiro byinshi cyane ngo ubone ko umuntu yataye forme cyane iyo wiyongereye 10 iyo ubyaye byibura 5 bihita bivaho harimo iby'umwana tuvuge niba bavukanye nk'ibiro nka 3000 ngahe akazamo amazi n'ibindi byose umubyeyi yatakaza atakaza ari kwibaruka ibiro bihita byibura niba wariyongereye ibiro byiza ujya gutaha mu rugo watakaje nk'ibiro nka 6 urumva deje uhita usigarana nk'ibiro 4 ibyo 4 ntumenya ahantu bigiye iyo uriye neza mu gihe cyo konsa gusa mu konsa kuko nanjye mfite abana hari igihe umuntu asonza cyane n'iki nabwo aho ngaho umenya icyoni icyo ukwiriye kurya n'iki ry'ibiryo bisanzwe bitetse mu buryo buri simple isombe yawe ugabanyamo amavuta menshi ugabanyemo amamesa menshi ugabanyemo imifupa myinshi birya ibintu biri simple ibyo ako kantu iyo change ntoyukura hari ikintu izagufasha kakamarishe ka nimugoroba kora iminota nka 30 nushaka kuhere ku 10 nta kibazo igicumi uraruta umuntu wicaye mu rugo ejo ibe 15 gutyo gutyo uzaguma urye bisanzwe amashereka ze ariko kandi n'ibiro bitangire kugabanuka icyanyuma ntiwibagirwe kunywa amazi abenshi mu Rwanda baravuga ngo uyu mwe amazi amashereka aragenda ese nta mubyeyi unywa amazi ibintu n'ubwo bashobora gusanga yabyaye bamusanga anywa amazi bakacyaha bati nyaboneka ntibibaho kandi umuntu agira inyota nyinshi iyo ufite inyota nyinshi rero ntunywa amazi bizavuga ngo uzanywa igikoma cyinshi nutanywa igikoma cyinshi uzanywa icyayi cyinshi uzanywa ji nyinshi uzanywa amata menshi ya nyota uko byagenda kose hari ikintu kigomba kuza kuyifefera yego kandi ikindi twibuka ko amashereka ni ibintu bisukika bikenera amazi bikenera ibintu nyine urabyumva rero harimo umuco hakabamo kutamenya sometimes no kutita ku bintu ukumva kubera ko wonsa utwite nta kibazo uzangana uko ubishaka ariko si zambara amabubu zambara imbubu ariko turabakangurira rwose kubwo imbabazi z'Imana iyo umuntu afite ibiro byinshi bizamutera ibibazo none ubu ngubu indwara zisigaye zarabaye nyinshi kandi mu bantu bato kandi ziterwa n'uwo mubyibuho n'ubundi ziva ku mubyibuho ukabije rero birashoboka ko rwose watwita ukabyara ukonsa kandi ukagira ibiro byiza bidateye ikibazo ikindi gikunda kuba ikibazo cyane nuko umuntu abyara umwana wa mbere yari afite 60 akagira nka 75 agakwamira aho ngaho akaguma aho ngaho ntahava iyo utahavuye n'utwite uwa kabiri uzagera 90 nabwo uguma aho ngaho umve ntacyo bikubwiye cyo gutwara abenshi wenda nakira niko nicyo kibazo mbona niko biba byarageze arakubwira ati ngiye ntari Maria nageraga ibiro 50 ariko ubu ngo bakaza afite ijana akenshi bitamubaza ngo ufite abana bangahe kuko mba nzi ko akenshi naho bipfira abyara uwa mbere akagumaho wa kabiri akaguma gutyo gutyo kandi rwa rugendo rwo konsa kuko rushobora kugufasha kugabanya ibiro iyo witaye ku mirire yawe uba ugomba gutangira ukamanura nka nyuma y'umwaka imyaka 2 ukererewe ukaba ufite bya biro wahoranye utaratwita noneho wakurikiza umwana ukongera ukamutwita ufite bya biro byiza nanone bikazamuka bya biro wemerewe nanone ukongera ukamanura
icyo gihe uzaba uri kwirinda umubyibuho ukabije wirinda n'indwara zurira ku mubyibuho ukabije. Uyu mubyeyi rero utwite rikaba ariwe duheraho mu rusengero, turabizi neza ko kimwe mu bintu bifasha umukristo harimo kwiyiriza ubusa. Uyu mubyeyi hari aho umusanga yagiye mu masengesho yo kwiyiriza ubusa, wenda nko muri korali, muri groupe, mu rusengero, bakamucyaha bati nta mubyeyi utwite wiyiriza ubusa, uramenye uramenye. Hakaba abandi bavuga bati oya, niba gusenga, niba ari Imana ari gusenga izarinda umwana, ukuri ni ukuhe muganga? Ibyo byumva ngira ngo yego ndabyumva, ariko ndavuga ukuri nka muganga w'umukristo, ntago nge numva ari ngombwa ko wasenga wiyirije ubusa utwite. Kubera ko ari ibyo twajya tuvuga ati nushaka nturye cyangwa nturye, Imana izatunga umwana. Ariko hari ibintu mu gihe umwana ari mu nda, hari ibintu biba bigenda byirema abagenda aremwa, ariko bivuye mu ntungamubiri wariye. Nufata icyumweru cyo kutarya cyangwa se iminsi ibiri itatu, wenda wenda kutarya n'umunsi umwe wonyine, niyo watinze kurya kuko umwana ararekama. Aba ari gukura ni iki? Isukari iramanuka cyane, umuntu akazengera ni iki? Rero si byiza ko ubundi ijambo ry'Imana niryo rivuga ngo dusengesha umwuka w'iteka kandi mu buryo bwose bwo gusenga. Gusenga si ukwiyiriza ubusa gusa, gusenga si ukujya ku musozi gusa, wasenga ubundi buryo bwo gusenga. Byuka mu gitondo usenge Imana, nayo niba ushaka kwereka Imana ko hari sacrifice wakoze cyangwa se ubwitange wakoze, nabwo ubwo ni ubwitange. Ariko wirinde ubwo se ugiye mu masengesho bakagutwara mu maboko waguye hasi kubera kuzengera n'iki, nta butumwa bwiza bwaba burimo. Hari umukristo rero ubukumve yavuga ati okay, muganga rero ni umukristo yego, arimo aratugira inama, ariko buriya arimo arambese bakakubona nk'aho wemerera ko umudamu utwite agomba kugwa, kuko hari abakristo babizi bavuga ko iyo utasenga ubwo uba waguye. Ahubwo bati ubwo ari guhereza uburenganzira abamama batwite ko mu gihe batwite bemerewe kugwa batagomba gusenga burundu. Babigenze bate? Umuntu ashobora kuba dukurikiye nyine ari kubitekereza gutyo yibwira ko ari kuri kubivuga. Numva ntago ari ukugwa, kugwa hazamo ibyaha kandi Imana nta kibazo ifitanye n'ibiryo. Umutima ngo ikinjira mu muntu, si cyo gitera ibibazo, ahubwo ikimuvamo umutima w'umuntu. Nakubona nk'uri gushishikariza abantu kujya bagira intege nke. Oya, intege nke buriya ku mugore utwite, ahubwo se kuba yagiye no kwirirwa imbere y'Imana byonyine birahagije. Kandi hari uburyo bwinshi bwo gusenga, nk'uko narindi kubivuga, hari uburyo bwinshi bwo gusenga. Gusenga si ukwiyiriza ubusa gusa, noneho byiyongeyeho ku mugore utwite rwose. Nuko ntari pasiteri ariko mbahaye go ahead, ariko kandi banite ku byo barya. Hari intungamubiri ziba ziri z'ingenzi cyane ku mugore utwite. Tujyemo byaba birebire. Umudamu utwite kugira ngo bimufashe kugabanya ibiro, hari siporo zihariye aba agomba gukora? Umudamu utwite we rero ntabwo tumufasha kugabanya ibiro, ahubwo tumufasha kwiyongera ibiro byagenwe, kuko twabonye ko hari ibiro akabirenza. Ahubwo tugufasha kwiyongera ibiro byiza bitarengeje. Tukakwigisha uburyo ugomba kurya, uburyo uzamanajinga ya nzara, ese mu gihe ushonje kandi igihe cyo kurya wenda se wegereye ibintu bibi, akenshi umuntu asonzamo hagati mu munsi mu gitondo yari ariko saa yine akumva ni nk'aho ntacyo yafashe, atigeze agira ikintu afata. Icyo gihe tukugira inama y'uburyo ushobora gufata. Ese ushobora kuva mu rugo wafashe nk'umwembe ukawukatakata ugashyira mu kanuza, urabizi tugira ibishakoshi binini, tuba dufite amatsiko y'ibiba birimo. Yego, warangiza se ushirinzaho n'umuneke, ibyo nubirya uzatandukana n'umuntu ushonje ahita akubita igifanta kinini arenzeho keke na capati, ibyo isukari irimo, ubundi agenda arya twa biswi buhoro buhoro. Yego, kandi ugasanga nta kintu cy'ingenzi umwana ari bubonemo, ni isukari gusa, ni ifarini gusa, nta kintu cy'ingenzi umwana ari bubonemo. Ariko uwariye izo mbuto ni sawa, ese ashobora kunywa yawurute
izaba irimo isukari nkeya kuruta wa wundi wariye wanyweye fanta ese ashobora gushyiramo ka gashashi k'inyange nyine uragereranya hagati y'iki n'iki ngiki iki gikozwe n'iki ukabitekerezaho mbere y'uko uhita nyine ufata iki so cyo kigizwe n'iki ariko tutirengagije ko hari abantu bagira ibyo gutwarira urugendo rw'abagore batwite n'irurerure barabyumva cyane hari abagabo tubona ukabona yarasanzwe afite ibiro bisanzwe nyuma ukabona yarabyibushye yazanye inda yazanye gahunda hano inyuma y'umutwe ibintu bimeze nabi wamubaza akakubwira ati ni ukuri sinjya cyane ntabwo nzahana umubyibuho uva hakabaho n'abandi babihuza n'uko ngo stress ishobora kuba itera umubyibuho stress ishobora gutera umuntu kubyibuha atariye wenda duhere kuri uwo nguwo uvuga ngo ntabwo arya atariye akenshi aramutse adafite ibindi bibazo nta yindi miti afata hari nk'imiti ishobora cyane cyane igendanye n'ubuzima bwo mu mutwe nyine nta kindi kibazo kirimo ari umuntu muzima udafite ibibazo akenshi hari igihe umuntu arya ariko ntamenye ko yariye nyine akibwira ko ibyo ngibyo oya akibwira ko ibyo ngibyo bitabarwa mu bintu yariye mu gitondo akava mu rugo atariye yagera ku kazi agafata wenda se yafata nakubwiraga igicupa kinini barabyoroheje igicupa kinini yego kirekire agahita afata n'utundi tuntu nyine aho njyewe nta kintu njya afata mu gitondo navuye mu rugo rwose njye njya rimwe nijoro kandi bacishaho bya birayi aribyo n'abanye bajya bagenda mu mujyi banyuzaho bakavuga ati bakamuha nka bibiri nabwo kandi akikonsidera nk'umuntu utariye yego ugasanga nyine avuga ko atarya ariko ufashe ibintu byose yariye ku munsi ukabiteranya ugakuramo ibyo yakoresheje kugira ngo umuntu agire ibiro byinshi ni igihe afata byinshi biruta ibyo akoresha ibyinjira akantu kose winjiriza ugize gutya karabara ntabwo umubiri wita ngo ugafashe saa yine saa tanu upfa kuba ukinjije karabara ibyo byose rero winjije iyo dukuyemo ibyo wakoresheje ashobora no kuba atarya byinshi cyane ariko nta kintu abikoresha ava mu rugo wenda n'imodoka cyangwa na moto cyangwa n'imodoka ye bitewe n'uburyo agenda bakamutereka imbere y'ahantu akorera akinjira mu biro akinjira akicara akamuzanira wenda icyayi nibwo abantu bafata utwo tuntu twinshi saa sita agasohoka akajya muri resitora iri imbere ye akagaruka akicara cyangwa niyo yajya muyakura akagenda muri ya modoka akagenda muri ya modoka sitera akagaruka akicara saa kumi n'imwe zikagera agataha imbere ya televiziyo telefone bikaba birarangiye umunsi ukaba urije noneho yaba atarya mu rugo saa sita nyine tuhita tubategurira bituma umwarangiriza nyine yego papa ntarya mu rugo saa sita nyine ibisorori bitandatu ku meza ibyo ni bike noneho kandi agiye kuryama agiye kurya nijoro rimwe arya rimwe nijoro niko abibara ariko akarya byinshi mama kanaka akabigiramo uruhare hari abagabo njya nakira bakambwira ati ikibazo mfite rero reka nzagarukane n'umugore wanjye kuko abenshi mbasaba kurya bikeya nijoro byoroheje akambwira ati ntabwo ndya mu rugo saa sita iyo nariye nijoro rero ntabwo bigenda neza ariko rimwe na rimwe tujye tubafasha warya byinshi nijoro ugahita uryama bigatuma rero urumva ntabwo ubikoresheje uzahita ubisitoka ubibike umubyibuho utangire gutyo gutyo ngo hari iminota uba ugomba kumara umaze kurya mbere hagati yo kurya no kuryama koko ibyo rero bishobora ni ibigendanye no kugira ngo igogora rikore ariko niyo wamara amasaha abiri cyangwa atatu ariko wabiriye kandi ugiye no kuryama nta kindi nta hantu biri butandukanire cyane wenda uraza kuruhuka neza ariko bya bindi wariye n'ubundi nta kintu wabikoresheje ku mubyibuho ukabije nta kintu bitandukaniraho aho bitandukanira ni uko uwariye agahita aryama azaryama igogora riri kuba abyuka akinaniwe ariko uwariye kare akaryama igogora riri kurangira azaryama neza we asinzire bimworoheye
ariko bose ibyo bafashe nibiba bingana nibiba bidatandukanye umubyibuho ukabije nta kintu bizatandukanira kuri uyu mubyibuho ukabije rero tugana ku musozo leya hari umushobora kubwira uti hari umubyibuho udashobora kugabanuka rwose ati ntako ntagize bakabihuza ngira ngo araza kudufasha udusobanurire bakabihuza nuko hari abavuga ko hari umubyibuho uba ubari karande mu muryango papa niba byibushye mama arabyibushye anko arabyibushye tante arabyibushye nyogokura arabyibushye ubwo nabana bakavuka bameze bityo kuvuga tu ibi nta mpamvu yo gukora siporo nyine kuko ntibyagabanuka nibyo koko mise nibuka ikibazo wambajije ntasubije kanyihereho cy'abantu bavuga ngo stress itera umubyibuho stress ubundi igendana n'ibintu byinshi ishobora kugendana no guhindura imyitwarire cyangwa se imikorere icya kabiri iyo umuntu afite stress ashaka kurya ibintu by'isukari kuko isukari iyo umuntu ayiriye cyangwa se ibintu nk'ibyo ngibyo hari umusemburo bita dopamine ubwonko burekura noneho usa nk'umufasha mu kuva umuntu atuje akenshi ugasanga abantu bafite stress bibatera kurya nabi ufite umujagararo nyine uyumva nawe yarya nabwo gutarya ku masaha akwiriye cyangwa bya byo nyine ugasanga nyine ari kurya nabi ari gufata shokora muri tiriwari ye nyine akenshi stress itera kurya nabi igakura umuntu ku kurya ku masaha igakura umuntu nyine kwiyitaho n'iki nyine hakaba hari ibindi bintu yakuye ubwonko bwe nyine ya shiftingiye ku bindi noneho bikamutera kurya nabi ariko stress ubwayo ntabwo iyo umusemburo bita cortisol uza iyo umuntu afite stress ntabwo utera kubyibuha ahubwo nyine biba bishobora guhindura imyitwarire y'umuntu icyo kindi warumbajije kijyanye n'umubyibuho karande bavuga bati uyu wono siporo yihorere n'ibiryo rwose ntibirwa bireka ntabwo byashira rero icyo gihe birashoboka koko uruhererekane rw'imiryango rishobora gutuma mwebwe mubika cyane ibyo mwariye ntimubikoreshe cyane ariko ntabwo urekereraho uvuge ngo njye nyine niko bimeze ariko ntibivuze ngo ntabwo uzarwara nuguma aho hantu n'ubundi siteri uzarwara kubera ko kuba mugira umubyibuho ukabije ntabwo bikugira umuntu udashobora kurwara kuko ari uwo mu muryango ahubwo wowe ukwiriye gushyiramo imbaraga nyinshi mu kuwurwanya kuko iyo uwurwanyije birashoboka koko se umubyibuho ubaho rero yego bibaho yuko nyine hari abantu bagira ibyo twita metabolisme igenda bukeya ibyo bariye uburyo babikoresha uburyo bugabifataho dukeya icyo gihe rero usaba gukoresha umubiri cyane za siporo kora siporo umenye ibyo urya umenye ibyo wirinda iyo uyu ubirwanyije biragenda ntabwo bivuga ngo oya ngo niko nyine iwacu tumeze ngo ntabwo turi buveho oya bivaho ariko washyizemo aka efoni kuko efoni muza yose ushizemo ubona umusaruro wayo wawu reka tugushimire wakoze cyane hanyuma tugana ku musozo ibi biryo twavuze ko ushobora kugabanya amavuta ukagabanya isukari n'ibindi ariko nanone nturye ibiryo bibi kuko ushobora kubigabanya ariko ntubimare ashobora gutekereza ati nsuye rero rero ubwo ifunguro rye nta kugira ngo ribe riryoshye biragoye kuko haba harimo imibare myinshi nta mibare myinshi burya ikigorana ni ukumenteyininga nyine ibiro no kuguma ahantu hamwe ku buryo umushyitsi agusuye amubwira ati ntabwo mpaze wamubwira ati oya ibyo biryo bigukwiriye umushyitsi rero iyo ngeze mu rugo cyane mu bashyitsi ngerageza nyine kuba nka bose urumva umuntu ntabwo uko asanzwe arya mu rugo ni iki wahita umuzana kuri regime mu rugo iwawe oya nta restrictions ushobora kumuhereza amahitamo ariko nyine byanakunda nta nubwo nkunda kubivugira iyo umuntu yadusuye nta barumva nyine tube nyine as a family bisanzwe ntabwo turi kwa muganga ntabwo ku buryo ku meza yawe twasangaho mayoneze tugasanga isukari tugasangaho isukari wayihasanga ariko nka mayoneze dushobora kumara nk'imyaka nk'ingahe itarahagera ariko mwaba mufite nk'ikirori
mukayizana ugashobora kwizana kugira ngo wa wundi ubikeneye utamubangamira cyane ariko abantu banyegereye inshuti zanjye zo nzikurikiranira hafi kandi ati ntabwo tuziranye ungana gutya bisubireho kaguhereza inama kandi biranezeza ko mbona aho mbasha kugera inshuti zinzengurutse abamama banzengurutse benshi barambwira usuko nakurikije za nama maze guterekaza ibiro bitanu kakenda gasigaye kamwira umva n'umurimo w'Imana twavuze ku by'ababyeyi rero uburyo ashobora kongera ibiro mu gihe atwita ariko akabyongera ku rugero rukwiriye no mu gihe yibarutse yabyaye akagerageza uburyo bwo kubirinda kugira ngo bitarengana none bikaba byamukurura indwara hanyuma rero hari igihe umubyeyi yitaho ariko akibagirwa umwana none umwana ukajya kubona afite imyaka nk'itatu cyangwa ine ariko ibiro afite biteye ubwoba ubwo burangare bubera hehe ubwoba kuba ari byinshi ugasanga umwana arabyibushye pe mu buryo bushoboka na benshi bavuga ati umwana ugana ari cy'ubwo niwe ufite ubuzima bwiza oya ntabwo ari byo umubyeyi yamurinda ate nawe kugira ngo atagira uwo mubyibuho ukabije hari ikiganiro nabyo nabikozeho wenda mfite cyane njya bigishyiraho nabonye nacyo ari ikibazo gitangiye kuza kubera ko wenda nta bushakashatsi nakoze ariko aho mba ndi ndabibona akenshi twumva nyine umwana ubyibushye ni sawa ni nabyo koko iyo ubona umwana umeze neza ni byiza ariko bitarengeje urugero aho rero umubyeyi bipfira ni uko umubyeyi niwe ugaburira umwana ni nawe umugenera ibyo arya niwe ubimugurira niwe ubitegura byose rero iyo uhereza umwana ibyo bintu bizamwicira ubuzima urumva ni wowe nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo menyereza umwana inzira akwiriye kunyura azarinda asaza akigenderamo no mu mirire umwana yigira imirire myiza yigira imyitwarire myiza mu mirire mu muryango iyo uzamumenyereza ngo iyo avuze ngo turashaka ifiriti babatekere mayoneze yashize ukagura iyindi frigo kuzuzamo bya bintu byose ugasanga buri uko utashye ubatahanira amabiswi y'amafokora n'ibiki uzaba uri gufasha umwana wawe kutamenya imirire myiza niyanga imboga yabyanze mu miyoborere ufite umuhungu w'imyaka itatu nyamubwiye ati indagara zitera imbaraga indagara zizatuma ugira ubwenge ni umuntu ukubwira ati mama utu tuntu ni uduki ku buryo urwana nawe kugira ngo abashe kubirya rero abyigiraho mama yiteri nzagira ubwenge agahita nyine yirya yishimye na kuraje ariko nutabimumenyereza ari mutoya ntabwo uzajya kwibuka kubimumenyereza ari afite ageze muri adolescence noneho aba amaze kuva ko nyine arigenga akora icyo ashaka ntabwo ari sakirire ngo kuba wagurira umwana ibyo ngibyo ariko mumenyereze ko si ibintu bihoraho arya imboga nk'uko nawe uzirya mukore agasiporo ugabanye umwanya umwana amara imbere ya televiziyo kuko nabyo bigira ingaruka cyane abana bakunda kurya bari kureba televiziyo kandi iyo ari kurya gutyo nta kigero kiba gihari cy'ingano y'ibyo ari kurya ahubwo we uko atinda niko n'ubundi akomeza yego bituma umuntu uri kureba televiziyo ubwonko bwe buba buriwe kipi bituma noneho ubwonko budapfa kumenya ko ari kurya ngo ubusekereti umusemburo utuma wumva uhaze bagabanye televiziyo umwana amara imbere ya televiziyo bagire ibiryo byiza biba ari byo umwana abasha kubona mu buryo bworoshye bya bindi bishobora gutera umubyibuho ukabije bigabanywe cyane kuko umwana wagize umubyibuho ukabije ari umwana bimushyira kuri risike nini yo kuzagira umubyibuho ukabije ari mukuru kandi bikanongera ibyago byo kuzarwara ziriya ndwara byibura inkubwe eshatu umuntu ufite umubyibuho ukabije ari mukuru afite ibyago byo kurwara diyabete hypertension n'ibindi nk'ibyo ngibyo uwabigize ari umwana rero we byikuba inshuro eshatu mbega ibyago byo kuzagira za ndwara byikuba inshuro eshatu hano rero umubyeyi arahita
akakubwira ati umwana wanjye agira peti cyane kurusha abandi bana ku buryo kugira ngo bimwime biragoye ngira ngo hari n'ababyeyi bamwe bakubwira ati umwana wanjye yari yakiri muto kuko yagize peti nyine irengeje yari ikeneye bakakubwira ati ibyo bintu mbwira biragoye kuri uyu mwana wanjye wenda ukurikiye ikiganiro ati kuko agira peti nyinshi yabigenze ati umwana rero kubera ko abagikura iyo ugize akantu gatuhindura wakabanyije ya mafiriti wakuyeho ya mayonnaise wakuyeho za margarine basiga mu migati utwo tuntu duto urumva two ni duto stere ntibibuza umwana ko ari buryo aramugikoma afate wenda se n'umugati ariko nashyiramo bya bindi nyine ugenda ugabanya buke buke barye ibiryo bisanzwe barye ibirayi barye umuceri barye ibishyimbo barye bisanzwe bya bindi biri ntuza ubishyire wenda nka rimwe mu cyumweru rimwe mu byumweru bibiri wa mwana uko agenda ahindura bizagenda bitangira kugabanuka ntago we ajya kuri regime ngo noneho ngo arya imboga ngo ntarara atariye ngo aracyakura kandi umubwira uti ibi ntibizongera kuboneka muri uru rugo murumvikana iyo umwana amaze kukumenya ubwenge uramubwira rero urabona ko ibiro ari byinshi kandi bizagenda gutya na gutya mayonnaise ntabwo ari nziza ibi ntabwo ari byiza ariko nawe utabikora utabimubuze ngo hanyuma nawe utabikora nyine uburi role model akureberaho nabona rero kuko nawe akureberaho agasiporo kagakora nubimubwira azabyumva kandi bizatanga umusaruro uko akura ibiro wenda niyo bitayamanuka cyane kuko abamuremure bizagenda bihura reka dusoze ariko ntabwo nakwemera ko dusoze ko dukoze agace gato muri twinshi ngira ngo nimwongera kubona umwanya tuzagana ku bintu kijyanye n'abakristo uburyo bavuga ko mu nzoga cyangwa no muri alikoro habamo intungamubiri basa n'ababuze cyangwa babujijwe ku buryo baba bameze nk'abafite icyuho kubera ko batazinyoye umunyamuganga uzatubwira niba ari cyo mu by'ukuri zimarira umubiri ku buryo umurokore yabavuga ati narahombye ngira ngo idatete tubone uwo mwanya tuzongera tubiganira ariko hari YouTube channel unyuzaho ibiganiro bijyanye n'uburyo uyobora abantu ku bijyanye n'imirire akana gace gato dukoze ariko nagira ngo dufashe abantu ko byinshi tutavuze byose ntitwabivuga ngo tubirangize byinshi tutavuze aho bashobora kubisanga channel ya Rea yaje gute mu wenda ifite intego ki kugira ngo umuntu nituyishyiraho aze kujya aho afite icyo aribuze kuhasanga kimarira ubuzima bwe yego cano rero ubundi igitekerezo cyaje muri lockdown cyaje twamaze igihe kinini nibwo nafashe umwanzuro navuga ngo ngiye kuyikora kuko ubundi natangaga izi serivisi hano ariko bikarangira noneho nkajya ngira abanyamakuru baza tukabiganiraho nka gutya nkabona abantu barabikunze ariko icya kabiri cyamotivetinze cyane ni abana kubera ko hari ababyeyi benshi bambazaga ese ngaburira umwana wanjye gute wenda nuko ariyo myaka ngezemo umwana wanjye namugaburira gute ugasanga guhera abo muri korali abo ku rusengero inshuti zanjye nyine niyo myaka turimo nk'umuhanga muri ibyo ati mbigenze ne nkamubwira watangira kuri iki cyane cyane ku batangiye kurya nkamubwira watangira kuri iki wamuha iki n'iki n'iki ariko nkabona ni benshi ndavuga ko uzwi ibi bintu abantu batabizi bakeneye kubimenya ubundi ugiye kuri channel yanjye usanga ibintu by'abana bigaruka kenshi iyo nkoze ibiganiro nka bibiri ntarako bitatu ntaribuka ati ariko uzwi aka kantu k'abana tutakabuze intego nayibagiwe nkumva rero nshaka kuko abantu bamenya imirire ariko cyane cyane ubundi nicyo cyampushinze nabonye hari ababyeyi benshi batazi uburyo nagaburira umwana gute natera kuki ibintu nk'ibyo nicyo ubundi niho igitekerezo cyavuye aho umaze kubikorera rero bigeze iki aho umaze kubikorera ubu ngubu biratera imbere biraho biri ntibiraho birajya ba bantu bari bakubanye benshi ubu noneho biraborohera kuba babona aya masomo icyarimwe yego hari amasomo wumva ari rusange ibyo by'abana ni iki mbona byarafashije abantu benshi
ibyo by'abana ariko na nubwo tugarukira ku bana gusa gusa umwana buriya iyo umwana yakuze neza ni nayo mpamvu no mu Rwanda twita cyane ku bana umwana nakura neza twizeye u Rwanda rw'ejo rumeze neza rufite ubuzima buzima hari imyaka iri kurusha iminsi igihumbi iba ari iri sensitive cyane umwana wagize imirire mibi muri icyo gihe hari ibintu bidashobora kuzakosoreka niyo mpamvu aho hantu nibanda cyane ufite gahunda yo gukora ibiganiro noneho guhera umuntu atwite kugeza byaye buri kwezi umuntu azarya gute babyitege ariko ntago tugarukira ku bana gusa tujya mu byuka bije tukajya kwirinda diabete siporo uburwayi bumwe na bumwe butandukanye igifu hypertension cholesterol ibintu bibi bifunga imitsi warya gute ariko ni inama kuko nabonye abantu benshi bijyanye n'uruhu uruhu wenda byo sindabijyamo cyane ibyo bifasha wenda uruhu ku ruhu yego ibintu nyine basics za nutrition kuko nyine mu Rwanda biracyari hasi nifuza rero kuzamura imyumvire ku raising awareness abantu bamenye ko imirire ni ikintu kimwe mu bintu bya mbere bikugize hari ntuzi ivuga ngo uzarya ibiryo nk'umuti mbega nk'ibikuvura kugira ngo utazarya ibinini nk'ibiryo karakomeye ako kantu uyu utariye ibiryo nk'ibikuvura cyangwa se nk'umuti wa muntu ukunda ifiriti nyinshi akavuga ati no ngomba kurya gutya ngomba kurya imboga akazirya yaba abikunze cyane cyangwa atabikunze ariko kuko azi akamaro bimufitiye akabikora kugira ngo atazarya ibinini nk'ibiryo cyangwa gitondo saa sita nijoro cya tansiyo ya diyabete nayo kuri iyo cyo bishyiraho ibiganiro ryari na ryari ku buryo hari tarimo nk'abandi bashyiraho rimwe mu mezi atatu na rimwe mu mwaka abantu bakazakubura bakagira ngo warabiretse ubundi ishyiraho rimwe mu cyumweru ku wa kane abantu babimenye rero buri wa kane niba wakanze subscribe kuri Nutrition Slayer biroroshye cyane kuzajya uhita ubona ibiganiro rero turagushimye cyane by'umwihariko Imana iguha umugisha hanyuma twatangiye dusenga reka twongere dusenga Imana hanyuma dusoze ikaze yego murakoze turagushimiye Imana yacu tugushimiye kuri Imana nziza Imana idukunda ikadukunda uko tumeze kose twaganiriye ibintu byinshi ariko wowe tuzi yuko ujya uhumuriza imitima y'abantu n'abagezweho n'indwara n'abagezweho n'ibindi bibazo byinshi bitandukanye turakwingize kugira ngo aho twebwe tutagera aho twebwe tudashobora gukora n'imirire tudashobora gukora n'inama zacu wowe ubasha kuhagera mwami kuko uri umwami mwiza kuko uri umwami udukunda tugutumye ku bantu bose bazareba iki kiganiro kugira ngo kizabagirire umumaro kandi kizagire ikintu gihindura batunge ubugingo buzima buri mu mibiri mizima mwami komeza kutugirira neza ugume kutwungura ubwenge ugume kuduha imbaraga zo kugukorera ndetse no gukorera abantu bawe umwami byose tubisabye twizeye kubikoze kandi ubyumvishije mu izina rya Yesu Kristo amen.